Uwa gatanu twashakanye wa mugabo we reka mbanza ngubaze ufatiye umugabo wanjye ntukaze Josh komera cyane makuru ni neza ayawe hanjye ndimo ndajya hariya kwa Nyabitekeri kumukorera akantu numvishe inzu ntabwo iri kumurika neza urabizi ko nzigaye nkora n'amashanyarazi ese ko numva tugambo twiki ndakubwira ko nyine wowe sibyo mbere na mbere banza mu mafaranga yanjye wambwiye kwa gatanu ifata ibyumweru bibiri rero ikibazo cy'amadeni yo muri no minsi umuntu afata ideni azi ko ritazamugaruka ubu narifashe nzi ko iminsi izaba ibiri none igiye kubona gateke ayo magambo uvuga sinyazi gahunda no kukwishyura se yishyura wahise nkajya se gukora ako karaka nkaza mpita nkwishyura narihanganye pe wa mugabo nawe urabizi waranyihanganiye ariko wihanganiye cyane sibyo uduceri kwihangana byarangiye aho bigeze ubu ngubu ugomba kunyishyura ko nawe cyakuneza oya iyo nabyo yikureho ndakwishyura kuneza nganyishyura rero ibyo kumbwira ngo ugende uri bukonshose ibyo numbeshya ibyo ndi kwa gatanu nge kwa gatanu bifashe icyumweru banza usigana nankwepa nsigenzi wanyu ngasanga ntago hari ngo wagiye nimba wisha simbizi icyo nshaka n'amafaranga ubwo ni mise mfata umugabo ahubwo uza kundebera umugore barambwira ngo umugore wanjye ari umugabo umva boss ibyo ndishyura nyine ngiye ndamereza amafaranga yanjye nayende magambo menshi nyeneye arihanganye cyane ntako nagize warihanganye nanjye ariko ubundi abagabo niba babaye mwishyurira amafaranga yanjye banzuze kurira umugabo wanjye ubundi tuvugane nyuma gisho nyene baba ubundi reka nkubaze wowe bakose ko mwumfata mwese uyu ntago ari imbo ufata n'umugabo w'umuntu uyu ni umugabo w'umuntu atari imbo amasezerano mufitanye ari hehe amasezerano ku mugabo wanjye ndavuna ku mugabo wanjye ndavuna bakubwire reka njye kuyakorera utangiye kuneza abagore bawe umva ntitaye ku mafuti yawe ntabwo nawe n'umuntu umumenyerera umugabo reba kuntu wamwambitse wazamuye mwishyurira nyine banza umurekure banza udekurire umugabo banza udekurire umugabo ndi tuvugane nyuma nyine ndekura yishime ubundi mu bicyo dukora n'umupira awukuyemo akawukurekera wahana n'amafaranga reka njye kuyakorera ubundi nze nkwishyura hari ikintu namubwiye ngo ngiye hano hepfo kwesitara Joshua sinzi ngo amafaranga byagenze bite ndashaka amafaranga yanjye banza umugabo nutanyubahira umugabo urayakura ngiye kuyakorera ngiye uyabika nabanza ariko yanyubahe ngewe uko byumva nyibonye kurura umugabo terenze ni mugoroba ivyo bintu ntabwo nshaka kubimenya caho ugenda ubundi tuvyivuganire caho ugenda yaragiye ku kazi nagende nyine nagende ntago nagira mutama ndavuze ngo genda tubanze tubyigeho nibyo umva madam oya reka nkubwire ndamu n'amaboko yambitse mu rugo ngende shaka kugira ngo tuvugane ibibazo bibiri nge nawe umbwira ayo mafaranga wayafasha gute kandi ntabwo mbivugana nawe ngo yahari ukoze rero ngo uracitse ngo ko ngo ngwere to haje je ni mu Rwanda terenze ni mugoroba mu Rwanda kwishyura ado ce no musira bamurenge akibyo ni ibiciro kwigira genda kwishyura shaka amafaranga yanjye ndakwishyura ni mugoroba ni gahunda sasa rero ntabwo ibyo birangiye amafaranga wayafashe yajyana wayafashe yajyana hehe mbwira uzi ko ndi guke amafaranga ko nigeze nyabona mu rugo wayafashe hajya none se amafaranga ajya he wekoresheje yagiye muri Primus umva nyine nivugiraga ukorera Primus murumuna wanjye yagize ikibazo ku ishuri kutabimbwe ntago ndo umugore wawe ntago ndo umugore wawe ese mfate ikibazo cya murumuna wanjye nyihe umugore batafite n'icyo wapfana wowe uri mushiki we badafite icyo wapfana se ntago naje mu muryango wanyu okay ntacyo none ayo mafaranga ntugiri ayo utanga ayo ngiye gukora hari ahepfo ndayishyura barakushutse nese wagira ngo nyakorere nayo nyakuzanira nibyo by'akazi tubivemo oya none se ndagira ntakoze